Kuri uyu munsi wakwibaza ati: "Umugati dukunda turi benshi kandi turyohera buri munsi, dore ko usigaye wihagazeho, uzwi ku izina rya pizza, wakomotse uvuye se? Ni irihe banga ryaba ryihishemo?" Kuri uyu munsi rero kuri Am The Librarian turebera hamwe uburyo amateka ya pizza, amateka yaranze pizza kugira ngo ikorwe, kugira ngo tube tuyibona nka pizza ubu ngubu aho tugeze aha. Abagereki ba kera bitwikiraga imigati yabo, bayitwikisha amavuta, ibyatsi na foromaje. Gusa agashya kabayeho ka mbere gakomeye, umugati wa pizza yawo mbere yabaye kubw'Abagereki nta kintu bigeraga bageraho. Ukuntu ubona twe dushyiraho inyanya, dushyiraho puwavuro ndetse n'ibindi birungo, ariko bo just bawufataga nk'umugati usanzwe. Agashya kagaragaye ubwo Abagiriki bafataga umugati wa pizza bakajya bawushyiraho inyanya. Byagaragawe ko abakene babaga mu gace gakikije Nepal bo bongeragamo inyanya mu migati yabo ya buri munsi ishingiye ku misemburo. Nuko pizza iratangira. Pizza yatangiye ityo, batangira bashyiraho inyanya hejuru ariko ku migati. Gusa ko amateka yayo ya mbere bayiteka ititwaga cyangwa se ntibigeraga bashyiraho inyanya hejuru. Ako niko gashya kari kabayeho bakoze. Nubwo bigoye kuvuga uwavumbuye pizza, ariko byemezwa ko neza pizza igezweho yakozwe n'umwami wategekaga Rafael Espa, bamwitaga Rafael Espa wa Naples, wategekaga kano gace ka Naples muri icyo gihe. Mu by'ukuri umugani uzwi cyane nk'uko umujyi uvuga ko pizza ari chapter pizza na Margarete. Ubwo ayo ni amazina ya pizza nyine. Yavumbuwe mu 1889 ubwo ingoro y'umwami Capometre yatangizaga Neapolitan Pizza Rafael Espa gukorera pizza kumukorera pizza mu cyubahiro umwamikazi wari wasuye Margaret cyangwa se Margarita. Muri pizza zakozwe icyo gihe bagira ngo bakire umukiriya cyangwa se bakire umwamikazi wari wasuye agace ka Naples, hari harimo pizza eshatu zitandukanye zakozwe zakorewe umwamikazi wahisemo yahisemo mu zakorewe umwamikazi cyane, hari izo yahisemo n'izo yaretse. Bigaragara ko we yafashe akurikije cyangwa se yafashe pie agace kameze, yafashe agace kamwe karimo amabara ameze nk'idarapo ry'Ubutaliyani: umutuku wari inyanya, icyatsi basil cyangwa se wenda reka tubyite pavuro, ndetse n'umweru mozzarella. Nk'uko bivugwa, ubu bwoko bwa pizza bwitiriwe umwamikazi akaba ariwe witwa Margaret. Uyu mwamikazi yitwaga Margaret kubera yuko urebye ni nkaho bigaragara yuko tutaca umugani tuvuga ati pizza yatangijwe n'uyu muntu cyangwa se umuntu wayitangije ni uyu, ariko iyi pizza yabonetse kenshi cyane muri iki gihe cyo kwizihiza umwamikazi wari wasuye ubwami bwa Naples muri icyo gihe cy'Abataliyani. Akaba ari nayo mpamvu rero iyi pizza bayitiriye pizza Margarita. Izo pizza murazizi. Turabashimiye mwe mwabanye natwe muri iyi small content y'uyu munsi, tubizeza ko tuzagerageza tugakomeza. Gukora ibintu binyuze mu mucyo kandi se bimeze neza, byatugirira inyungu muri sosiyete, byabasha guhindura sosiyete. Turabashimiye rero mwe mwabashije gufatanya natwe kuri Amity Librarian. Nagira ngo nibutse, niba uri mushya kuri uyu muryango Amity Librarian, so wakora subscribe, like, share and comment for new content as well as possible. Ku bantu bose turifuza ko mwaduha subscribe, tugakomeza tukareba ko mudushyigikiye, kandi mukajya mutera na comment y'ibintu dukora, byaba byiza kurushaho. So murakoze cyane, tuzakomeza turwane mu zindi content.